Muri aya masaha n'imbere y'ababyeyi. Ngaho karibu, rimwe, kabiri, gatatu, twagiye. Ye murimo murumva? Charlotte, nsezeranyije kugukunda, kukubaha no kukuba hafi ibihe byose uko Imana izadushoboza. Amen. Ni bande babyumvise? Babyumvise. Mwabyumvise? Yego. Ababyeyi babyumvise? Ababyeyi mwabyumvise? Musezeranije Mwebwe ko kumukunda. mwabyumvise, azamwubaha, azamukunda, sinzi ibihe byose, sinzi kugira ngo Azamukunda, ngo. Mumukomere amashyi, ijambo ribavandimwe. Ngaho Shariro, nawe rero bakebo hajya akajya, ariko kaba keza cyangwa kaba ari kaba Kaba ari keza. Kaba ari keza. Ngaho Shariro. Njyewe imbere y'Imana ko nzakubaha, Wa umva. Yemwe ababyeyi mwabyumvise? Azamwubaha, azamugandukira, azamwubahisha. Umva ngo nyuma asoza avuga ngo Imana izakora iki? Izabimufasha. Mu bakomera amashyi, bavandimwe, tubashimire. Kubera iki aya magambo bayavuze gutya? Nuko aya magambo ni nayo bavuze ubwo baporopozaga, bafata icyemezo cyo kuzabana. Impamvu dusubiyemo aya magambo tudasomye ku rupapuro bya bindi by'idini, ntabwo nyasomera aba bavandimwe amagambo ngo nyasome ngo muvuge gutya, muvuge gutya, ayo yaba ari ayanjye, ariko ayo bavuze avuye ku mutima. Haleluya! Ni isezerano ryabo, twebwe turi abahamya b'isezerano.